Reka nizere ko gahunda zimeze neza, nizere kandi ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari. Natwe nuko gahunda zimeze neza, turakomeye, turashima Nyagasani. Wowe utameze neza kubw'impamvu z'ubuzima, kubw'impamvu z'umubiri, ubwo ndavuga wowe urwaye, uri mu bitaro n'ahandi hatandukanye, uri mu utakumereye neza, ihangane. Ariko nanone usenga Nyagasani kugira ngo gahunda zibe zigenda neza, amasengesho adufasha guhagarara neza mu bihe turimo. Sing kugira ngo ubane Nyagasani mw'ibyo bihe. Kuri screen zacu tugiye kuganira na Mama Lionel, arya ni Lionel ni Rio. Intare. Lionel. Ni Rio. Rio? Rio. Ni Lionel intare. Nabyaye intare y'ingore ingabo. Ni cyana cy'intare fite Lionel. Intare y'ingabo fite Leona. Intare y'ingore fite Leonso cyana cy'intare. Ubwo harabura intare nyirize. Nizere ko abaturage uyoboye bakunda umuntu useka. Barigiye duseka bamwe bagashira. Kuba nigiye duseka bati dukunde umusetse wati nkunde usetse. Abaturage nyoboye harimo ingeri zose, harimo ba ashya se nibuka ikinyarwanda neza. Ariko harimo abaseka, harimo ababaye. Cyase abaseka bashira. Ibintu nk'ibyo nyine abantu bose, harimo abantu bose. Ariko tubifurije guseka. Kandi mbatuyeho guseka. Imana ibahe ibibasetsa. Aba bantu yoboye hano ndabasabiye ngo Imana ibahe ibintu bibasetsa, niduseka nabo baseke. Muri none tubahe ikaze, nanone haraciye iminsi tutaganira. Turayakiriye ikaze muduhaye. Imana ibahe umugisha. Aho nambaye amarinete uri kusaba Imana ifashe. Ariko nawe inyibutsa za rinete kuko zatumye ikiganiro ngikora meze nk'umuntu useka buri mwanya. Icyo kintu nabonye kitakubereye mu buzima. Ubundi abantu batakuzi uri umusore uberwa, ariko nabonye ikintu kitakubereye. Rinete ntizikubereye. Uwiteka azakurinda kurwara amaso. Azakurinda ikintu gitubambara amarinete. Oya, bihangane rwose. Njya mbona n'abantu baba bagariso donari bakambara marinete. Nubona iyo stili iri buzazeho rwose ntuzajyamo. Ese kuvugisha ukuri byica umutumirano? Burya kandi gikunda mujye mukunda kubana n'abantu bababwiza ukuri. Nanjye nkunda umuntu umbwiza ukuri, kuko ngiye mu buzima bwanjye nubwo mfite imyaka ingana gutya ndacyarerwa nanjye. Mfite abantu bajya banyicaza bakambwira ati Mama Lionel uvuga Imana neza ariko akagakuremo cyane, nkahita ngakuramo. Cyangwa ati Mama Lionel rwose kuri taye yawe mwenda ntukubera, sitire nk'izo ntizikubera. Nkahita nkuramo kugira ngo uzambone wambaye nambaye ijipo byakugora. Nyine hari sitire zitambera, kandi burya kumenya kuberwa ni ukwambara ibikubereye. Abantu bansekeje n'ahantu ngo umugabo ngo baramubwiye ngo tese uriya mugabo w'ingore wawe ubyibushye nk'igipfunyika. Ariko buriya baba bavuga ibiki? Reka nkubwire, tubana n'abantu bagira arata umunwa. Ubundi mu rundi ruhande si ikinyabupfura, sibyo? Kandi buriya umuntu uvuga kuri akaba kamuriye afite akantu ko kumusikira ukuntu umuntu aseka ari kubimenya ikinya, yabona abantu bikunda ndi akabona ntibihura. Barombaka ati mugore wawe niyipfunyika we, undi ati napfunyitsemo umugisha. Kandi koko mpfunyitsemo umugisha, wakuraho ese umugore umeze gutya? Awe wabona nawe ari kuzazenguruka isi, numubona uzaze ngo icyatanu. Reka dutangire dusenga Imana, muri twikorera ikiganiro. Reka nshimire abadukurikira, kandi babwire ko iki kiganiro rwose kirabahembura, by'umwihariko abakunda ubusabane na Nyagasani cyangwa se n'Imana. Imana turagushimiye cyane kubw'uburinzi bwawe bukomeye. Tugushimiye ko twicaye imbere y'abantu watubwiye ko tuzicara imbere y'abakomeye ndetse n'aboroheje. Aba bantu nicaye imbere ndabasengeye kugira ngo urwaye akire, ubabaye muhe ibimunezeza, ugiye kunyumva ari umushomeri uca inzira z'akazi
kandi iri jambo riba umuti ubavura. Urakoze cyane mana, ndagushimiye kubikora neza kandi ukabikorera kwihesha icyubahiro mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera. Amen, amen. Hari abantu njya mbwira nti nkomeje gutyo nyine nkamubwira nti rero nukabwira Imana ngo kuko Imana yo wa umva wakora ibyaha wakizwa wagira ute icyoro izagihorana. Hari umuntu uvuga ngo Mana ngo Mana koko ti nimbura Imana ti wampaye Bruce ukabikora kwibahije. Ahari akajambo batambitsemo k'uburere buke no kutamenya icyo wavugana nawo wariwe. Ako kantu kanimbura Imana burya numva n'umuntu agatambitsemo ujya umugendera kure uwo muntu aba ari haduye. Nimbura Imana imyaka amaze mwuka ahumeka urwego agezemo aracyari muri nimbura Imana kandi ibasha no kubimwema ibyo asabye bya nimbura Imana ibyo asabye nyuma ibasha no kubimwema ikakomeza ikaba Imana y'inyacyubahiro. Imana iriyubashye kuko yaranavuze mu ijambo ngo icyubahiro cyanjye sinzagihundi cyangwa ibishushanyo bisengwa. Ishobora kukwima kandi ikagumya kuba Imana y'inyacyubahiro kandi irigane n'uburenganzira bwayo utagira ngo burye guha kubera ko ari itegeko ryawe. Ni kwa kundi yabyaye abishoboye kurera kuko ushobora no kwisaba ibintu ibona ibikurereshejje utarama ikabona n'ibintu uri kubyisaba kabuti ibintu mbimuhaye nona cyane umusiviri nabanza komere umuntu ibintu muri iki gihe sinabimuha kavuga ituye umuntu ubundi mu misheshiza ko namuhaye 200,000 nkabona nta n'umukene ahaye nkabona anapfushije ubusa harya ubu ni muha miliyoni ntari burare mu kabari. Mane kavuga iti reka mbanze munyuze mu ishuri azamenya n'amafaranga icyo ari cyo. Rero ibyo byo gukangata ngo nimbura Imana ngo ibi bintu bimbe kugira ngo wiheshe icyubahiro. Ikihesha sirakibuze ni Imana y'inyacyubahiro iriyubashye. Kandi umuntu uri muri no situasiyo yo kubona hari ikintu adafite ndashaka kumuremesha banza wige kubana n'ibyo ufite sibyo. Akanwa kawe karekura amashimwe y'ibyo ufite kuko mu miterere y'inomana kandi n'abantu b'Imana mu miterere yayo ikunda umuntu ugira amashimwe kuruta amaganya. Hari iminsi nageze kubaho ubuzima bw'icuraburindi bwambuze icuraburindi ntagari uko nakoraga ibindi bidasanzwe cyangwa ibyaha tagira ubyumva atyo nyine yari ubuzima cyabo kwa kundi babo kuguye mu buryo bw'imibereho nonga kubitiraho kuvuga ngo ndashaka kwiga uri kumva ndashaka imibereho ndashaka ibiki n'iki nonga njya nyine njya nko mu nzu nkicara nkarira noneho rero mu kwicara nkarira naje gutekereza ndavuga nari kubundi aya marira yagera kuki ikintu mbivugiye ari n'abantu batota Imana udashaka kugira icyo ukora nkavuga atari kubunda no marira azabyara iki nibwo navuga nti ubwo reka ntangire nshaka iki cyo gukora nubwo kitaba gishinga icyo gihe nticyashingaga ariko naragikoze nkajya mbona nyine biri kugera bitandukanye na kwa kunirwaga mu rugo ndira n'ubwana bwinshi ushyizeho akantu ko no kubwana bwinshi. Hari igihe reka ntange urugero nko ku muntu w'umusore aza akifungirana mu nzu ngo mwami Yesu ngo ndashaka 30,000 nimbura Imana bimpe kandi ubwo imbere hari etaje bari kubakisha babuza abayede ari mu nzu arimo arasaba 30,000 arimo arabwira Imana ci inzira aho zitari ntabara wanyura aha hari n'abajya bayicira inzira wanyura aha ntabara hariya hari etaje bari kubaka harimo akazi k'ubuyede ariko ntashoboye kugakora. Hari n'igihe abantu basaba ibintu begeranye nabyo ugasaba Imana kandi icyo uyisaba wegeranya uri kumwe nacyo iyi nawo ni imico mibi. Rero uyu muntu yige kubana n'amashimwe y'ibyo afite hanyuma nubana n'amashimwe y'ibyo ufite ubone basi no kugira akanwa
kasamaka kavuga. Kandi muri aka kanwa kasamaka kavuga mbabwira n'isengesho ryihutisha ibintu. Mukwasa musaba gusese kama kantu kumuhego mana nongerera gutyo nange nza ibintu birakora mana nongerera gutyo nange nza jya werekana uruhare rwawe rw'icyo uzakora imana akugiriye icyo ushaka icyo cyatumye na nuriya mugabo avuga yefuta abo ngo nuntaba nkanesha ababisha banje nange nyiva kuri uru rugamba nange kizatunguka mu rugombere nzakiguha nange hana ati mana n'umwana w'umuhungu nange nzamugutura gusaba imana ari kusesekama akantu kanange ugaragaze n'icyo uzakora yaguhaye kuko dufite n'abantu imana yahaye ariko natwe tukicuza icyatumye naguha kandi atari natwe twaguhaye aho tuno muntu migisha imana yamuhaye arakize ari muri korali bari gutaka icyuma cy'ibihumbi jana umuntu ari gutaka kwa buraye ari abantu bafite n'imigisha atuma imana itabongera ariko muri bwabo mana bwayo abango mvu birimvura babi nabeza kwa kundi imana igusha imvura mu bishimbo no mu murema w'urumogi kageramo ibusha mu murema w'ishimbo n'urumogi rugabonera n'urumogi rumogi rugabonerao imana iremye imana rwose yewe rwose mama ukuntu uteye sinabishobora hari ukuntu imana iteye ntashobora buriya bumana bwayo burakiranutse cyane imana arakoze kuko nta buriya hari umuntu yahagakeya nko reka nitangaho urugero ndeka kugira umuntu ntangaho urugero yewe nkange ntije nk'ubumana bwayo kwezi kavuga ati akira bubukoresheje ukwezi mbe ngiye kuba nduhutse gake ko tukaba dushize mwaba mugoko nahera mu rusengero zibama barakora nge nahera mu rusengero abapagani ntacyo naba mbashakaho nahera mu rusengero abo nkubita inkonje y'agahanga abo nkubita umugere w'agatuza ndagira ibirenge bikabyimba nahera muri ba bantu bagoranye urumva iyi mana iteye iki kagera mu rwego ifata imvura ikayigusha ntiyite ku murima w'urumogi naho ikageramo kavubira imvura babi n'abeza kabona n'umupagani yamuhaye ku gashahara kabona n'umuntu izi neza ko nahembwa ajyana mu ndaya ukabona disi nayo yamuhaye akazi ariko mana we ukabona yanze kwaba n'umushomeri kavuga ati ntacyo nudepoze n'ahandi ndaguha akazi hari ahantu hamwe hari umupasiteri ni gutyo gutya hano za gikondo simvuga izina ryahariho ariko ni mu nsengero zino zacu z'umwuka nyine hafa noneho umupasiteri akunda guha abantu akazi nyine ariko wahaye akazi ntago ajya ahakaza abagabo oya ni abagore azi ubwenge azimuka uragenda nyine iyo wanze ko mukora iby'umugabo n'umugore ntago bishobora kuvamo ntakazi aguha oya ntago byakunda kandi ni umupasiteri disi ni titiri ni ba papa amatitiri yego batakoresheje amatitiri icyo agomba gukora ariko namwe hano mu nsengero harimo abantu rwose ubundi mu rusengero bwashyize twegeze tugirana ikiganiro ni kuvuga ngo mu rusengero nari nzi ko nyine ari ahantu umuntu ajya agatuza akabona uruhibukiro akabona abavandimwe ibintu byinshi ariko mu rusengero ni ahantu ahubwo ngo hasigaye bijya umuntu akagenza uko urya mu rugo rwawe uko ubanye n'umugabo uko ubanye kugira ngo amakuru yabyaze umusaruro namwe byabagezemo nino byaraje kandi mu nsengero hari abantu bimuriye ibikorwa byabo mu nsengero atarakijijwe ahubwo ari muri ibikorwa byo mu rusengero akavuga ati uko biri kose abantu bo hanze ndabahaze abo nasambanyaga hanze ndabahaze reka njye no mu nzu y'imana akimurira ibikorwa byo mu rusengero babamo kuko iyo batabamo reka nkubwire impamvu babamo na Yesu arabizi ko barimo yego niyo mpamvu yanditse arabaha ngo mureke urukungu n'amasaka bikurane
kuko kuko ndanduye urukungu nshobora gushiduka n'amasaka nk'atana bigendeyemo noneho mureke urukungu kuko uru rukungu rushobora kuba ruzafumbira ishaka yego aka kantu nako bakumve uru rukungu rushobora kuba rwaraje kumera mu masaka ariko ruzashiduka rufumbisha uti gute uru rukungu rushobora kuba rwaraje ari ururaya ari urusinzi muninjoro kumanywa rukahekenya utuntu dusibanganye bimenyetso by'inzoga rukaza kurepeta ariko uru rukungu rukaza rukarunda ibifaranga mu murimo w'Imana musakara urusengero kumwe bayatanga bicipererezi twanatera ha rero abakati bashize umurambara ariko kumva nta kantu karimo rukaza rukagura ibyuma bya korali rukagura izo mikorofone urumva n'urukungu rufite ifumbire yego ruri gufumbira ishaka kuko uyu muntu nubwo atari urukungu ari ishaka agize Imana abonye umuntu umutera inkunga ngo akore umurimo ubu dufite abatera inkunga b'umurimo ariko badafite ubugingo dufite abantu baza gutera inkunga abantu bazigira mu ijuru kabure uri mu rusengero ari kuri gushyigikira abantu kugira ngo bazajye mu ijuru bitabagoye ariko we nta ryo uzajyamo aba Yesu aravuze ati mubarake bakurane kuko mbaranduye kuko imizi yabo ishobora guhitana amasaka Yesu rero yarabize ko aba bantu bazabamo si gitangaza ko mu rusengero uzasanga abantu badakijijwe barahaba barahaba pe barahaba kandi twamenye ko banahari nicyo kiza cyacu twamenye ko muhari niyo mpamvu dusigaye dusengera n'ibiryo dukanuye hari umuntu umwe nyanyawo tuganira nawe yaravuga ati maze abo bababeshye ati barababwiye ati muhumirize dusenge atesuru guhumiriza uzi bari gukora ikinyabu sinshama nandi kwa muri niba ni umuntu nyanja ngo bita umuntu uzi ari nabo njya mbona ngo bipositinze ndabakayifotorezaho bakojejeho ibiganza ariko ubwo uwo muntu aza kunkora ukunda n'ikiganza nzarikira oya nuko kwitonda kuko ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye muri iyi minsi urukungu rumaze kugira imizi miremire hari urukungu ruba rwarashishe rukagira imizi miremire igenda ikagera mu biro ikagenda ikagera mu biro by'uyiyoboye hari n'urukungu rugenda rukagira imizi ikagenda ikagera mu rugo rw'umudiyakoni noneho rukagira imizi ikarenga umupasiteri uri mu biro umuzi ukagenda ukagera kuyoboye itorero mu gihugu iyo mizi rero Yesu akavuga ati nyiranduye teoya Yesu nawaze kugenda gakereka ikirere arakize nuko twari tubivuze mu kandi kanya gashize ati amakuru yanyu nyine ugashaka si ishyari ryabinjiyemo ni umwuka w'ishyari ariko cyangwa byahozeho kuva na kera umwuka w'ishyari cyangwa kugenzanya amakuru kumenya akana kabaye hate umwuka w'ishyari watangiye kera mu gihe cya Gahene na Abeli bajyana amaturo y'Imana Abeli ajyana yari umworozi akuramo amatungo ashishe Gahene yari umuhinzi wa kugira ngo ajyane ibishyimbo bibyibushye atoramo injonjori bageze imbere y'Imana igitambo cya Abeli gihumuriye Imana Gahene agira ishyari ahita mwica iri shyari rero ntabwo rije aho dushingiye itorero ntabwo rije aho tugiriye amadini ntabwo rije aho tugiriye muri repetisiyo ni irya kera uyu mwuka w'ishyari wagiye ukagera kuri Sawuli wari warazengerejwe na Goliyati agahiga imihigo akanabetinga niwe muntu burya watangiye betinga Sawuli niwe wazanye betinga nta muntu wa mbere waronshinze betinga Goliyati yaramuzengereje ahita betinga umukobwa aravuga ati umuntu uzanyicira unamufilisitiya yewe mbetinze umukobwa wanjye nzamumushyingira betinga rero hariya niho hantu yatangiriye abetinga umukobwa Dawidi aje akubita icyitwa umufilisitiya ibuye
Ibu yarangije aravuga tuko biri kose ntabwo ndisiga muri Dawidi buriya nawe Imana imuha umugisha nuko wenda tazi no dufite ukuntu twamwicaza tukamugurira akantu buriya muhungu akoze ibintu byiza rwose ibaze kugira ngo yice yohereze ibuye ririgite mu mutwe avuga ati nkurikije amateka y'iribuye sinatuma rihera aragenda mu kigihangaza azanye igihanga nibuye n'inkota bizamukana mu Isiraheli Sauli abonye abagore bamuririmbiye bamuhimbyemo indirimbo batangiye kuzamura izina rya Dawidi wacu ahita azamura umwuka w'ishyari yibagirwa ko yabetinze ko nibe yarabetinze azi ko uriya mwana atabishobora ari abantu bajya batubetingaho ibintu uyu mwuka wa beting uriho hatwa abakozi b'Imana harakuntu bajya batuzanaho uyu mwuka wa Sauli Chananye ndabafite ariko. Chamwe abantu mwe mwa betinze. Wose ku betinga bitana yano ni gitambo. Kugutangaho igitambo kwa Taborondo. Iki gitambo byereka tubireke nevugire betinga. Igitambo arabagabo bazi kubisobanura genda umugore. Hanyuma Aba bantu bafite umwuka wa betting. Bajya bamunerefona ndagushekeje. Abantu batakuzi ufite n'inyenya nkeshesha tumukanwe usetse navyo babishekeje. Aba bantu bafite umwuka wa betting bajya banerefona ama marionette dusengere ukumva afite urubazo rukomeye. Ni Imana nidusubiza nzakugirira nti. Nzaguha iki? Yashubijwe niyongera no kumpamagara. Aragenda akamara nk'imyaka 3. Hakubita urundi runo. Ari umukozi wima urumva bafite umwuka wa betting umwuka wa betting rero ni mubi bawukura kuri musaza wabo cyangwa mukuru wabo Sauli ku bettinga nguzanyikira no mu Filisitiya nzamuha umukobwa wanje azayobora igihugu arangije atangira kumurwanya ra Sauli niwe muntu wa mbere wakoze ibintu mumbabare jambo ngiye gukoresha ntabwo nshirisone Sauli akoze ibintu by'ububuka kwemera ikintu uri umuntu w'umugabo umuyobozi akakemerera imbere y'abantu ntugikore ubuze Sauli nabyuta ndebe ikiganiro umuntu ari gutanga ijambo ry'Imana yitwa Gasuku mbona muri komantari baranditse ngo wari Sauli ngabaye Pawulo Ngwari Sauli abaye Pawulo Sauli yemeye ibintu ntiyabikora Sauli yemeye ibintu ntiyabikora uriya n'umwuka mubi cyane n'ububuga kwemera ikintu imbere y'abantu uri umuntu w'umugabo ariko abantu mwawe twemereye ibintu bite byanyu mwakwiyamba umwuka wa Sauli ko nta nibyo twari tubabajije Sauli avuga ati nzamushingira umukobwa wanjye nzamuha no ku buyobozi ayobore na hanyuma nabikora nurangiza umuhige Dawidi utume Dawidi atangira kujya mu nganzo y'umwuka ngo abiringe uwiteka bameze nk'umusozi sona utabashika kunyeganyega ariko Sauli hari awarasebye buri abantu banatobetingaho ari ukuntu bahita bacokoza amarangamutima y'Imana batabizi bagacokoza amarangamutima yanjye siko hari n'abantu banyemereye imodoka nibazi buri aba barwana n'iki hariya hari igihe bakora ibintu nk'abiriya bari gucokoza amarangamutima y'Imana kuko Sauli yacokoje amarangamutima y'Imana atuma Dawidi ayobora ayobora kabisa rero uyu mwuka wa Sauli watuzagira gutya no mu nzu y'Imana urahaba no mu buzima busanzwe mu makampani runaka urahaba no mu barukore bati Imana nutugirira gutya natwe tuzagira gutya nakunza kuvuga ngo umuntu najye imbere y'Imana agasenga ajye ashyiramo nawe icyo azakorera Imana kandi agikore cyane ugikore ikintu wavuze ugikore Imana iguhe umugisha tangane byahozeho no gushaka amakuru yacu kugira bayabyaze umusaruro amakuru arahenda icyo ni cya mbere amakuru aragurishwa kambereke ijambo ry'Imana kugira ngo icyo kintu gisubize ntuje abacamanza igice cya 15 umurongo duhere kwa 7 nuko Samson arababwira ati ubwo mubigenjeje mutyo nukuri nzabahora kandi mbirangije nzarorera nuko abatikiza cyane yica benshi maze
aba mu isenga y'igitare cya Etamu. Hanyuma abafilisitiya barazamuka bagandika i Buyuda abadendezi behi yose. Abayuda baravuga bati ni iki kibazanye kudutera? Barabasubiza bati twazanywe no kuboha Samusoni ngo tumugire nkuko yatugize. Nuko abayuda 3000 bahera ko baramanuka basanga Samusoni muri yasenga igitare cya Etamu. Baramubaza bati mbese ntuzi ko abafilisitiya badutwara? Ibyo wadukoreye ni ibiki? Arabasubiza ati nkuko bankoreye niko nanjye nabakoreye. Aha ndashaka kuvuga ni Samusoni hano sininjira mu mateka ye. Ngiye kuvuga buryo se nanjye nabara abahinzi ibyo mareka witeka abonekeye bahinga uburyo kondisiyo zo kumutwita kumubyara ibyo Samusoni yakoze. Aha yarakoze agakoryo nakunze. Yafashe imirizo y'ingunzu atweka imirima y'abafilisitiya. Amenya ko abafilisitiya barimo bamushakisha ngo bamwice ajya kwisha mu gitare cya Etamu. Abafilisitiya bazungurutse hose bamubuze bifashisha abayuda kugira ngo babone Samusoni. Nuko abantu bajya batubura bakifashisha abayuda. Umwungu bugiye mu marionere abapagani abagome bashobora kunshaka bakambo bakifashisha ikoranabuhanga bakifashisha abayuda abantu bazaho ndi abantu bazi kwigira shasha ahesha arajya zaravuga ngo nuko bigira shasha abantu bazi kwigira shasha kajya kumva umuntu aragutelefonye ari umukozi w'ima ese uyu munsi ko ndi ku kandi ku kazi ntahari ko ndi ku kazi ko nakubuzurihe kugira ngo amenye ahuri agushyikirize abafilisitiya nabo kugira ngo bakubone bifashishije umuyuda. Aba bayuda rero duseka nabo. Aba bayuda turepetana, aba bayuda twiganye, aba bayuda dukora nivuga butumwa, aba bayuda dukora no murimo witangaza makuru, aba bayuda nibo bifashishwe igihe dukenewe n'abafilisitiya. Mani dufashe. Amen. Aba bafilisitiya kugira ngo bagere ku ntego bashaka bifashisha abayuda. Uyu muyuda ashobora kumwifashisha ati runaka aratwite ariko kugira ngo uyu muyuda uyu mufilisitiya umurozi kugira ngo irihanda tuyihezemo reka twifashishe umuyuda tumenye igiza meza ngahe atwite iki twemera tushoremo bamukoreshereze babyita baby shower birashoboka nibirya bakora ni nuko byitwa batireka tumukoreshereze baby shower uyu muyuda tumwifashishe kugira ngo dushyikire uriya muntu uyu muyuda tumuhe imitaze kwisiga barambikaho bifotoze uriya mufilisitiya kugira ngo akugereho yifashishije umuyuda hari igihe umuntu agukenera akifashisha umuyuda ijambo riraryoshye nibatera agatebe bicara haba no mu rusengero haba no muri kampani ukora hari igihe bakubura bakifashisha umuyuda. Aba bayuda rero nabo bifashishwa barahari. Muze kwibuka ko aba bayuda bifashishwa barahari. Ubu kugira ngo bamenye ahantu herereye Samusoni kugira ngo bamenye ahantu herereye bifashishije abayuda bamenya ko ari mu gitare cya Etamu. Nabo bagiye kumufata Samusoni atungurwa no kubona aje gufatwa na bene se abayuda. Arangije arababwira ati ni mundahire ko mutari bonye iki mwebwe murantunguye basi ni mundahire ko mutari bonye iki kuko aba bayuda bari bafite ubushobozi bwo guhita bamuhwanyirizaho. Imbaraga z'abayuda yaraziza abayuda bagira imbaraga zikomeye. Ariko barangije bararahira bati ntabwo turi bukwice tugushyira abafilisitiya urabizi Samuso urabizi ko badutwara urabizi ko bakaze urabizi ko bafite ubushobozi rwose hangane tubagushyire. Aba bayuda ikintu bakoze ni iki bahise bafata Samusoni ngo bamuhambirize imigozi ibiri mishya kuko aba bayuda bagendana imigozi ijambo riraryoshye ndetse ndi nko mu giterano nkahita nirukanka nkavuga ati haleluya ariko ndaje nkubwira amakuru y'abayuda n'abafilisitiya ndaje nkubwira amakuru y'ingenza zikugendaho n'abazituma akabo kashobotse. Aba bayuda kubanza ngiye kujya mu mwuka wenda cano yawe badakunda abanyamwuka bihangane. Aba bayuda ngo bamuhambirije imigozi ibiri mishya
ariko bahishwa aho bamukuye yego iyo bamenya aho bamusanze ntibari kumukeneraho ubundi arya abantu badukiniraho batazi ijambo riri muri twa Imana yavuze batazi aho baduteruye amasezerano tuhavanye ngo bamuhambirize imigozi ibiri mishya baramushorera yicececece avuga temba mwarimuza makuru y'igitare mvuye mwankeneraho ngo bamukikiriza abafilisitiya abafilisitiya ngo bari bari lehi aba abafilisitiya abantu baturwanya bafite tere shaka kukurwanya ari muri biro bo bari nguri ilehi bateguye bo baragiye baritegura aba bantu bariteguye utaza kubona baratumye abayuda ngo mugira ngo nibwo bagitegura bateguye kera ngo bamugejeje lehi abafilisitiya ngo bamusanganize urusaku ugwishi ngo mwuka witeka muzaho zambaraga zo mu gitare amazi misesha ngo amuje ngo yikwezerema ngo imegozi ibiri mishya naryo nirindi somo rikomeye buri atwavuga ku megozi ibiri mishya tukamara imizi tatatu tuvuga ku megozi ibiri mishya ihambiriye abantu batwicaye imbere hari bigeragezo bishya mana hari bimegozi ibiri mishasha byadutse ngo yikwegarema ngo arangije uwiteka aramubwira ati kebuka gake akebutse abone gufa ry'umusaha w'indogo arawufata nicyo cyashobora aba bantu ngo yikwezereme ngo atayica abantu igihumbi ngunge imwe kabisa aba bafilisitiya izi ngenza mutuma zishobora kudapfa mu kabari mwemo harimo ikigisho gikomeye mwara batumye ariko mugiye kubigenderamo aba agenti banyu mutuma bashobora kurokoka ariko mwe mwateguye mukabari mwe mugiye kubigwamo mani dufasha cyane ngo amaze kubica ngo agumwe agira inyota nyinshi rutiyongangira agize inyota ngo atakambere uwiteka arwo ati mana ugiye kunyica ngo mu maboko y'abatakenye inyota babayuda bo bayinsanganye bansoka Uwiteka aranyije aramubwira ahita amufukurira iriba aho kuri tere yakoreyeho nifuza ko umuntu udukurikiye Uwiteka gufukurira iriba kuri tere y'abanzi bawe abavuze ko uzabimbwa ububaka etaje ruhande bavuze ko ntacyo uzabimarira ubatwara ni modoka 0 km ngo Uwiteka amufukurira iriba arangije ahita ryita izina aba ngo enehakore iriba ry'uwanyambaje iriba ry'uwansenze iriba ry'uwarwanijwe ngo arangije ngo anywa amazi ashira inyota ngo mara imyaka 20 ari umucamanza wa Israheli aha mbivugiye iki ndimo ndashaka kuvuga aba bayuda tugendana bamenye itariki twavukiyeho badutegurira anniversaire kandi ama anniversaire akenshi akaba atarateguwe n'abayuda ubwo arateguwe n'abafilisitiya bagakoresha abayuda ubu hari abantu bemeye kuba ibikoresho by'abafilisitiya bigize abayuda duseka nabo tuyoshu dusuhana utubizu umwuka wa yuda ugusamana burya yuda asomye Yesu aramubwira ati ariko uragambanishiriza umwana w'Imana kumusa dufite abantu badukunda dufite abayuda badusoma dufite abayuda badufetera anniversaire dufite abayuda badusura mu bitaro dufite abayuda badusura mu ngo ariko batumwe n'abafilisitiya izi ngenza z'abayuda rero nino zarahageze kandi nawe urazifite akenshi aba bayuda nari mvuze ko bamenya itariki y'amavuko akaba gutegura anniversaire barakubuza kugira ngo bakurangiriza aho ngaho izi ngenza z'abayuda zishobora no gukereya urubuga rwo kugutwerera bakoze ubukwe atari izindimo ahubwo batumwe n'abafilisitiya bagakereya urubuga ariko batagetinze ku munsi wo kuza muri za bradishawa bimwe baza gutekinika ngo barakwigisha kubaka nabo batubatse ugasanga hari abadamu bigize mbonere baje kwigisha umukobwa kubaka kandi nabo nabo zinyeganyega ari abadivorce njya mbona abadivorce bagiye muri buradisha bakwigisha uko zubaka
Ah, come non è? Ariko n'esti byakorane nti mwabyigisha abandi gose wabo gose ubuja kwigisha ubushya ngenje ora guhura ngenje ora kugenda afite gahunda yo kubaka ngahura nungerageze oya burya rugamba rwagutsinze nta mpamvu yo kuza ku oya rwose ari ibintu bidaho oya nibyo oya burya oya rwose divorce ukabona yanakubereye gamarene burasaje kukwigisha iki nase mugeze ku kigeragezo cyo kwihangana kwigisha iki oya pe ni nk'aba bakobwa njya mbona nabo baje kwigisha bubatse ngo bakamutumira mu rusengero hari giterana cyabubatse ngo bagatumira umukobwa cyangwa umusore cyangwa ni nko kuba ari ibintu babicuramye cyano kuri byo ari ibintu babicuramye shuti yanjye aho kubakobwa n'abasore twa ku muntu umusore wo yitorero we kwa general Yesu biracuramye yewe bajye bihangana hari gihe tuvuga ibintu bamwe bikaba babaza ariko ako mbugiye mara katubavugisha n'umvise nimba makuru ari impamo simbizi akenshi zino sengero ngo ziyobe n'abasore n'abakobwa usanga babatinganye baje kwishamwa mu bwo buryo n'amakuru numvise nenda ngibyo biri kugana kareho babiri ku mihanda nyine se tuvugisha ukuri oya tujye dushyira hasi naho udukurikiye utufashe kubyumva umuntu umusore yoboye itorero umuntu umukobwa yoboye itorero uri kutubwira ko ari umuhamagaro Imana akubwiye ko igwaye inkoni w'umushombo kubwiye yoboye itorero uvuge ngo uyoboye itorero ngo uzasezeranye ko umuyo muno uboye itorero arasezeranya uzajya gusezeranya uwo musore uyoboye itorero uwo rwana ni yaragusanga muri biro umuyena oya tujye tuvugisha ukuri ari ibintu abantu bacuritse bitewe n'inyungu cyangwa se bitewe no kutamenya ubwo ndabigishije mumenye oya rwose oya hari ibintu babicuramye se Yesu yatanze impuguro ku ngo hari umugore yigeze ariko murashaka kugereranya umwami Yesu n'aba bantu bigaho muri Nerake oya utazapfa byipeti ry'uyo mwami ufite peti yaragaragaje nikosa arikuyeho witwereke peti twereke ikosa uvuyeho iri peti ndikuye kuri ikosi nakosa umwami w'isi yose umwami ushyiraho ibintu bikabaho wapfuye mwiryamiye bakamuhondagura mwiryamiye muri kunywa za yawurute bakamubambura kunywishyushyu bakamubambura kunywishyushyu akarwana intambara ikuze muri kunywishyushyu urashaka kwigeranya nawe ngo ari umusore aya nabo njyana umva bavuga ko ari indaya ngo umugore aramuhehese ngo amuhanaguze umusatsi n'iki yabyamyumvire nyame byose oya nimo kwitiranya ibintu oya abantu nibakitiranya ibintu rero karakanyuzemo hari gihe aba bafilisite abatuma abayuda kabona baguteguriye nyine izo za bradisha wabaje kukwigisha ariko baje kukohera yeti nawe ubwo baratunaniye nawe ruzakonanire turuhaye iminsi ibiri itatu gusa ntabwo tuzizi maze ukwezi abiri atatu zigasenyuka twareba tukabona bazizi ingenza cyane izi ngenza ziza kugutwikururiza izi ngenza ziza ko kugutwerera izi ngenza ziza wabyuka zikaryama kandi muri inshuti se twavuga ingenza zicomeka kungo z'abantu akaza ni ingenza ukagira ngo ni inshuti naho afite ukuntu yibaniraga n'umukobwa wawe akinjira nk'umuntu twerera nk'umuntu ukunda ari ingenza iz'abayuda aba ni abayuda tubana nabo kandi ndifuza kubwira Imana ngo igusohorere abayuda mu buzima bwawe batumwa n'abafilisitiya wasanga n'impamvu muri ino minsi uri guhura n'ibibazo bikomeye ari kubera abayuda kagira gutyo Uwiteka akakwihera akazi batabishaka abafilisitiya bagatuma umuyuda batumva uriya muntu nubwo ahawe akazi tumucanga kageza agakubita nk'igikode muri mashine wajya kuri mashine kandi urayizi ujya kuri mashine bikanga kabo bose ati akazi raporo igeze ti mashine yanze
No, umuyuda batumye turambikemo nibabona buri gihe afite akajagari birukane birukane mayibo barakane neza bigatuma bakugaragaza nk'umuswa kandi warize uzizi cyo umuyuda abafilisitaya batumye ngo akurwanyirize ku kazi umuyuda batumye kuko abasha kugera muri biro yanyanyagije utuntu ku ntebura hagera ugatubwenge se abantu bajya batubwenge biriwa mu kazi cyane uziko hari gihe aba bayuda mana turabirukanye mu izina rya Yesu usiko abayuda bajya batumwa no mu bitaro kwa muganga birukane kuri kuri boss wa baraka oya turabirukanye mu izina rya Yesu aba bayuda bagenda kuri boss wa baraka tumba komoroyeho toka abayuda bakugendaho abayuda bangendaho batugendaho sha dufite abayuda batugendaho badutera imitwe nko paracetamol umutwe ukagumya papa wangwe kinini cyo mu mazi umutwe papa naho akubitanye no mu yuda batumye batumva muzimya amazi mesa afite aravuga niwe wumvikana naho abafilisitiya babonye ari wowe nshuti magara siko abayuda bashobora gutuma protocole wawe uri umupasteur cyane rwose bakamwizuzaho batumva murangize mu yuda akakurangize ariko dukubisa abayuda mu gihori ho ese narya Yesu abayuda batugendaho kubera ko muri inshuti zacu ari mwe inshuti za kadasoka tukagira ngo muri inshuti naho mufite connection muzanyu n'abafrizitici n'abaturwanya n'abaho tuvuka ubwo sanga umuntu afite connection yaho uvuka ati twabonye muri kumwe eh nabandi fotoranije n'umuntu mu yuda kandi araza kakuryaho ifoto batesha uwo muntu muri aziranye ndatene shoti yanjye bagahita babishutiye kugira ngo bamugutumeho ariko twiyarya abayuda mu izina rya Yesu dushenya agatsiko kabo ubwo numva ntabavuga uti umuti se bara musengera bakora miki abayuda baratuma kuko aro ijambo rivuga muri yuda mwabone bamwe baseserwe hishwe baratu munese dakoraga iki kuri Yesu ase kiriya gitabo cya Yuda n'uryagambane Yesu cyangwa n'undi mu Yuda ni Yuda hari Yuda wagambaniwe uye Yesu eh hari Yuda Isikariyoti icyo gitabo ni cya Yuda se wagambane Yesu cyangwa n'icyo undi mu Yuda ni Yuda wagambaniye Yesu n'umukenera uzaje kwiga mu cyovu hari ishuri rya Bibiliya hari Tedi hari na Ebeki gereyo nize muri Tedi n'ubukene ruzagende ubyige aharekana ivugira abayuda wiza kumbaza imbere y'umuyuda uzakumbaza yuda wagambanye nawe udisikariyoti nka nivugire yuda wamuguhaye bizinare wamugambanishe wagambanishe wagambanishe umwana w'Imana kumusoma erega ukuntu twize ibintu bitugoye mugashaka ko tuza kubyigisha abantu ku buntu ntanamahirwe bato ntanagaciro bato hari igihe unavuga utira umuntu umuti kubera ko nta consultation wamuciye ntabiha agaciro wabwira umuntu ikivuze kubera ko nta tura guhaye niyumve ko ari n'Imana ivuga turabazi barabazi abambanwa na Yesu uyu Yuda rero nawe yagize gutya aravuga ati birabicere rwose ndabirye nindangize nje kumukubita bizo musome kandi baramutumye Yesu atari ko kugambanishiriza umwana w'Imana kumusoma uzi ikintu cyaviremo Yuda kwiyahura ari maneka araturika abifumbire y'ubutaka kandi ibi bintu bijya bibagiraho n'ingaruka ubuse nta baroze tujya dufatira mu nsengero yara wonigeze gufatira mu rusengero ndanamukubita kandi numva Imana impaye umugisha bwo bwa mbere nakubise umuntu Imana mu mugisha nibyo ibiravuga ngo bitugu by'umupfapfa biryohera inkono nafashe umurozi ndamukubita mufatira muri toilette ari maziroga kugira ngo umuntu wese umudamu uzahicara azagira ikibazo cyo kuva ntakame nkura rakerete byiza cyane ni irami ndagukubita nkukubitira umurozi sha numva ndi no mu mwuka harano aho nageze mvuga no mu ndimi rwose Imana irambwire turakoze mwana wanjye muhagaze mu aba bayuda mana we aba bayuda batumwa akenshi babaha n'amafaranga hari nabo badaha amafaranga ariko kubera ko nabo batoroshye nabo burya mu bana batakushaka mu bana bakurwanya hari n'abakorera ubuntu ariko umuntu ufite intambara z'abayuda bahora bakugendaho erega bari abantu bose murepetana nabo ujye ubitondera biriya ngo mumbwirira mugenzi wawe
harije n'umuyuda bamutuma mu rusengero mu kwicarana kuko bazi ko ari buze umuvuga butumwa mvuga ngo nkorera kuri mugenzi wawe naba bavuga butumwa nabo rwa babwe batuma abantu bahageze nabo mugerageze mujye muvuga iby'Imana yabashyizemo mugashyiremo akanya ngo mbwirira mugenzi ngo mpoberera mugenzi wawe ngo mbwirira umuntu kuri ruhande hari gihe abari umuyuda watumwe agahita profita kugukoraho ibyo ashaka kugukoraho hari abantu kugeza izisaha bari mu ngaruka z'abayuda batumwe n'abafilisitiya bakabatwitisha inda zikanga kuvuka abayuda batumwe n'abafilisitiya kugeza izisaha ukaba warize warabuza akazi kubera icyo uri kurwana n'imbaraga z'umuyuda mu bana watumwe n'umufilisitiya kugeza izisaha ukabupfura umukene kandi warize hari abayuda batumwa n'abafilisitiya mu ngo z'abantu kwangiza ubwonko bw'abantu abana bakaba baswa kandi biga ku bigo byiza naho bitewe n'iki n'aba bafilisitiya batumye umuyuda kuko niwe ubasha kugera muri urwo rugo murakoze cyane hari abatumwe ku bakobwa beza bafite amasura meza abagabo barabura marabura barazingwa we ariko ndabazinguye uko ayo mavuta ndafite yo kuzingura ndabazingwa umukobwa nkurike muri iki kiganiro ndakuzinguye genda uguri ibishyingirano genda ureba gatimba kagukwira neza umukobwa bakamuzinga ari mwiza yaraniza zino gushaka amafaranga akasazira wabo naho hari umufilisitiya wabwiye umuyuda ati marink aba nabo ndabazinguye rega ari nabasore basaza ubundi kugomerwa hari abantu bitwa bagira ngo abakobwa nibo bagomerwa se nta basore bagomerwa kandi se bugiye kumeraho oya humura nibakavuga ibyigondo ngo mehorize kundakarira no gomerwa nzabikubwira ako se wagomerwa yacarana n'abahanuzi uzi ubwenge rero bazashaka amafaranga yegeranye nzakubwira kuko we nta nubwo uzashaka umugore woroheje turashaka umukobwa uzakwa nka miliyoni eshatu abo dushaka kuzakwa ka miliyoni kamwe turashaka umukobwa uberanye na miliyoni eshatu n'eshanu gutyo hafa sibyo turashaka ubukwe uzahurira indege ukagenda hakugiriya ukajya kwiruhukira nibyo bintu tukwaturaho nk'umuntu ubasha kwicarana n'abantu b'Imana kandi uranakijijwe keretse nawe n'ujya mu itimu y'abayuda yanyu timu se kereka nisiga bya bintu nyine bavugaga badusinga twaragutsiritse iyo tugukozeho uburyo udushoje tuba tugutsiritse n'abantu bajye bagira umwete wo kwikundisha ku bakozi b'Imana iyo tugukozeho tuba tugutsiritse iyo uhuye n'umukozi w'Imana ubuhuye n'Imana ibyo turabizi usibye ko ino nabonye bapinga abakozi b'Imana batemera n'amavuta bamwe bakozi b'Imana ariko sinabarenganya no mu bakozi b'Imana hajemo abayuda bigize abakozi b'Imana ariko ari abayuda kaza gutera harero yari umuyuda agashinga itorero ari umuyuda avuga ati ndarishinga ndi umuyuda ndayabamaramo nimara gukura mayanje ndahita nimuka ndeba ahandi njye icyo nashakaga ndakiba tuwe ko abantu bajya kwambuka ari hakurya gushinga amadini agiye gushaka inzu amafaranga amara kugera ku mubare akaza ateka imitwe ngo Imana irambwiye ngo igihe kirarangiye igihe cyo gukora Imana kirangira gute ko barara abayuda bagiye ko duseka nabo ko tuyoborwa nabo ko baduha n'igaburo abo baratuzengereje ariko tuzengereje baraga se abayuda ziri kudutera ikizungera ariko tuzababanaho usugira ngo tugeze muri imya ubu twambaye aya mabara y'icyatsi kibisi tutarazengerejwe n'abayuda badashaka ko tugera no ku mutuku none tuvuye ku mutuku tugeze ku muhondo tugeze ku mweru tugeze ku bururu twikojejemo veripomu uzi veripomu z'abayuda babirwanije ngo ntayinobamo none wagacetsemo nakanobyemo we ugira ngo abayuda se bashakaga kwira ibara ndyambara nari bambara abayuda kugira ngo bashakaga ko mjara ariko hari n'igihe turenganye abayuda n'amateka busa amateka yo kera bumvaga uzakana amateka se tuyashyirwamo nande n'abayuda ariko wakwitonze ko hari amateka dushyirwamo n'abayuda buriya buriya abayuda hari ukuntu badushyira mu mateka bakatuzinga akakuzinga ntamenya ahubwo ko atumye ugiye kuberamo umusitari ariko ukuntu umuyuda atera imibare nabi ntamenya ko aho hantu ugiye gutinda ariho hagiye kuvamo ubusitari ubuse umuyuda wanzinze ngo ntazashaka si byo bituma montereka kamera imbere se burya hari igihe batugira abasitari mugenga yarakuroze aravuga ati uzashaka mbajije nari marangira umusitari mayicyogere ku isi yose
ukuntu aba yo ndabagira ngo baraduhamije angira ngo baraguri ati ntihatumye David abumstar iki kintu abanyamwuka nibo bacyumva ngori yati yatumye David abumstar kuki satabera umstar ko ntare ni do ariko imana aribitse ngori yati wari umuyuda imana ibitse haleluya amen uzatuma ubumustar kwizina rya patire nawe narabutagara ari byara yonda imani batubikirano kugira ngo batuzamurire izina ubusagiye mwene Margarita na Karisa nari kumenyekana iyo umuyuda tanzingira mu myaka 11 narakoba cyane kigerageza gikomeye 11 warakoba kete tubonye nk'izina rero tikigerageza igishakwe reka tubonye nka mukuru w'igishakwe ura yarazi ko umuyuda yarazi ko ampamije naho harimo aranzamuriramo atumye mbo mostar yego ariko umunyarwanda aravuza ngo ntutakwambara gukerereza ndebera ku myaka mfite ndimo ndatwaza abandi biseke bashingije abatungana abafite abuzukuru ntutakwambara gukerereza ariko ntacyo nubwo baba bafite abuzukuru bashingira ariko ntabwo tunganye izina cyane harije batuma izina ryacu harije batuma tugirira indege atuma wurira indege akakuriza indege hari umuntu weretse kunkubita ikirozi mwana n'umuyuda aho ntamenye ko icyo kirozi uteka ateguyemo indege ituma njya kuvurwa n'abahindi harije bagira ngo baratwangije naho bagiye kuguhuza nibirere by'abana ba Aburahamu rero aba bayuda namwe mujye mutera imibare hano ubwo bizi imibare burya reka nkubwize n'ukuri wa muyuda hazagira umuntu gutuma kumurokora ngo ujyeyo mwe nigeze kuvugana n'umugabo warindaye arambwira ati mu buzima nabaye indaya n'Imana irabizi ariko nirinze gusambanya umurokore ese kubera iki ati ni kosa rikomeye kujya gusambanya umuntu ukorera Imana ati kindi ati no murokore yagiye ahantu Imana ihita ibivuga ati rero mu bintu nitondeye mu buzima nitondeye abarokore muyuda utumwa n'umufilisitiya ukemera umuntu gutuma kumurokora bigenda gake niba gutuma ku muntu wicaye mu gitare cya Etamu umurokore yaravomye yaracagenze kuko uzarebe bari abantu bataye Daniel mwitanura rya kumuriro niba umuriro wahise wica Daniel yigarami Meshake Saduraka na Abednego bamanukamo bigaramiye abandi bapfuye kuko mu bintu mwitondera mujye mwitondera abantu basenga umuntu usenga ushobora kumugeraho ubushobozi mu kwezi kumwe ariko mu mezi atatu akurikiye uwiteka akaguhondagura yigaramiye Imana itugirire neza amen twigana ku musozo w'ikiganiro nimba n'andi magambo ariko ndibaye umutima ni menshi keretse nimushaka ku iki kiganiro kimara iminsi itatu nahita nikubita mu itangiriro kuko najya mu itangiriro nkakomeza nkagera mu byahishuwe nkabanza kukuzanira iryo mu itangiriro rivuga ngo mbere na mbere jambo yare yahoranye n'Imana yego arangije aremisi isabona ntidekoye nkakubwira uburyo Imana ikunda ibintu bidekoye ariyo mpamvu Imana ije kudekora abantu bangijwe n'abayuda ibona isi sinzizi tireka meze hutwatse ibona ntibiramanshinga tireka meze ibiti birebire ibona ntibiryoshye tireka meze ibiti by'imbuto mu yandi magambo umuntu wangijwe n'abayuda Imana ije kumushyiraho decoration cyane nubwo wakererewe abayuda bagatuma ugiye gushaka utinze bazajya baza kurira ku birenge byawe uzaba harifti abayuda bagukerereje witekaje kudekora ikofe yawe aje kudekora konte zawe umuntu wakererejwe n'aba bayuda bafite connection y'abafilisitiya witekaje kugushayiningisha kuko hano witeka ngo arahagararaga akavuga ngo habeho iki kikabaho habeho iki kikabaho ko bibiri vuga mu itangiriro umuntu wangijwe n'abayuda ugiye guhura n'ijambo riba ngo habeho kushaka habeho kubyara ubyara habeho gukira habeho haturiyeho iryo jambo riba ngo habeho
uwiteka ashkwaze abayuda n'abafilisitiya habeho ibyo umutima wawe ushaka mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Shalom, shalom. Urakoze cyane abari badukurikiye, reka mbashimiye by'umwihariko namwe mbashimiye ko mwandu hamwe wanya tukaganira. Agiye muga nyine kubera ngatanego. Nakundi ariko izo nyenya zifite umupronounce ururimi rw'icyongereza cyangwa igifaransa neza. Kandi niwumva zikubangamiye hari abaganga bizi by'amenyo uzagenda ubaze bagushyiremo zahabu. Sese naba mbyiciye iki? Oya, no kugira no kwambara zahabu rega byatubera. Oya, ntabwo meza nambara izi ngizi nyagasani yampaye. Nazo ntacyo zitwaye. Wasanga ariko kantu Imana yashyizeho kazatuma n'umugore n'umukobwa gukunda. Nta kindi se n'abankundira. Biterwa. Biterwa nuko umuntu akunda kuko jyewe kera ngira umukobwa nta musore ufite inyenya nemeraga. Ndetero rero n'iki se Marion? Ni impamvu yakugusha nyivose. Oya, ntabwo njya ngo. Aya tagira bagwa harisha tagira ari abantu bagenda banago dio bambaye batagwa uko jewe mu myumvire yanjye munagira imyumvire itandukanye usinde zitanga ikindi kiganiro munagira imyumvire itandukanye yego jewe nta musore w'inzobe nari gushaka nta musore urebimira nari gushaka nta musore ufite inyanya nari gushaka nta musore ugendera imitego nari gushaka kuko amaso yanjye abangamirwa n'ibyo bintu. Yego. Niyo mpamvu. Yiriyo mpamvu. Yego. Kusi nari kuba ndi inzobe ngo nshake umugabo w'inzobe. Oya, ni foto ntiyari kuryoha. Inyenya, oya. Gusa niwumva mvuga gutyo, mama Margaret afite inyenya. Ni umunyiginya kazi w'umushambokazi ufite inyenya nziza n'ishinya y'igikari yasetse turarangara. Rwose pe. Ariko kubera ko agiye ntakunda umugabo, ntakundaga umugabo ufite inyenya sinari kumushaka. Wera Imana ishimwe ko yaziguhaye. Imana iguha ikintu, igukubitaho decoration, ikurikije na tera uzahagarara. Basanga Imana yararegega ko ati nzakwicaza imbere ya mama Leonelle ajya nazireba aboneze rwose ni nk'ibipangu bifunguye yiseke. Imana iduha ibintu bitewe n'impamvu. Yego. Turashimira Imana ko yatugize. Yego. Murakoze babyeyi. Nagucyumweru turakora. Yego. Reka dusenge. Tutange na nimero hari abantu baba bazishaka kugira ngo gahunda ziza kugenda neza. Okay, 0783483488 wampamagara ukansura ku mbuga Eva Mama Lionel kuri YouTube channel ukajya kuri Instagram kandikaho Eva Mama Lionel izo mbuga zo Instagram naho yigeze burya ntanyo nikiri mu cyari ntanyo nikiri mu cyari urumva ko namenye no kuyivuga uvuga Instagram no ya ntabwo hano ari mu ishuri nivuge kandi wayivuze umeze nka mwarimu uvuga ngo kabiri kongeraho kabiri TikTok yose uyibaho oya yo ntayo mbaho kuko yose ndamenya no kuyivuga nzabanza amenye kuyivuga oya ariko akavuga nta kintu ntabirenze bavuga TikTok yego ndabimenye ubwo ndaza kujyaho naho ariko njya mbona abantu banshyizeho nyine nabo bakomeze badutungishije benshi bavuga ko tudafatika ariko dutungishije benshi bavuga ko tutize ariko dutungishije benshi sibyo umugisha abantu umugisha ubwo Instagram TikTok uzajya na Facebook Facebook nyiriho nayo sikuru umusirimu nende umusirimu uzajya no kuri Snapchat. Snapchat. Arya ntahandira no kuri Twitter harya bavuga Twitter. Bavuga. Aba kakano muraje mugakateho bahaya kano. Bivuze kugira ngo none abana babantu nyine barya. Hari ibintu tuvuga tukabyica kugira ngo tunagaburira abantu. Umukanyara umuntu wita agakubita hano. Mbe ndamutungishije. Ngo kavuge neza numwe. Kuko twebwe dutungishije benshi. Kavuge neza. Oya. Oya wabo saka nayo kunchuruzo gakabye. Sa murakazi bare bamugisha. Saka. Reka dusenge Imana. Urakoze cyane tugiye gusengera abantu bari badukurikiye kuko wantumiye ndi umukozi w'Imana nubwo nabaganirije
ndo mukozi imana imana yahaye imbaraga zo gusengera abantu ndumva ashaka gusengera uyu muntu wahagijwe n'imbaraga z'abayuda ukaburi mu ngaruka zabyo ngiye kugusengera kandi uyu muntu nawe wishyize mu itima abafilisitiya bashakisha abantu b'imana nawe ngiye kugusengera imana guhagakiza ngiye gusengera n'izi ncakura z'abayuda zigizanyo ni nyinshi zikaza gushaka abantu b'Imana nazuwiteka azihe agakiza kandi buri muntu mu kiciro yumvisemo Imana imugirire neza Imana turagushimiye cyane kuduhaye umwanya wo kuganiriza aba bantu umuntu mu kiciro yisanzemo umusuri dusanze ari abantu bagize imibabaro batewe n'abayuda batewe n'abafilisitiya bakaba bari mu ngaruka zabyo bamwe bafite ikibazo cy'inzara bafite kugumirwa bafite indwara zidakira bafite babuze amahoro biturutse kuri izi ngenza z'abayuda mbakuye huyu mwuka wabatsikamiye ugatuma batagera ku nzozi zabo urakoze ndagushimiye kuri Imana itabaye uri Imana itanze imbaraga n'ubushobozi uri Imana itanze amahirwe ya kabiri ndagushimiye kubikora neza mu izina rya Yesu Amen.